Action. Ni mungamba muraho neza mumeze mute amakuru yanyu tumeze turebe nje na mbona sije na kushira na fresh aha bon nambo nanje nasi wari tembere wa hanyuma rero uyu munsi urabona ko tutari batatu gusa ariko ko turi kumwe n'undi muntu wa ajya kutwibwira ubundi tubafitiye topic ya mama ya natwibwire vuba vuba mama yake na tante yake na nyina na brother yake so nje nitwa Debbie nitwa Debbie yitwa Debbie babwire na bya bindi byose ariko bya bindi byose bikuranga bya bindi okay amazina yanjye nyine ni Debbie amazina ahantu hose murisha Debbie kuri TikTok, kuri Instagram, kuri Facebook, arose niyo nkoresha. Uyu muntu musura afite ibintu. Abantu bakoresha TikTok muramuzi cyane. Mabara gusa. Hanyuma rero uyu munsi Debbie ntabwo twamuzanye gusa. Debbie ni umuntu w'umudanje cyane agiye afite ubumenyi atwungura mu tuntu tumwe cyangwa utundi. Uyu munsi rero turi kuganira kuri topic igira iti ngo ati bati ngo. Ubundi ukuntu byatangiye. Ese ubundi wo kubyumva guha umukobwa amafaranga cyangwa girlfriend wawe amafaranga ni ngombwa nyine ni ikintu kiri necessaire mu mubano wawe cyangwa se ngombwa yo ni itegeko birashoboka ko oya nta bya birashoboka ni ngombwa ko ni itegeko yuko muduhereza amafaranga ni itegeko Imana yarabisengeye gusa mirirwa muhakana nyine mwe murabyumva ariko abagabo twese turabitwa bagomba kuba aba provider like kandi ugomba kubyiga nyine mu kintu relationship rose uzakumaze kuba umugabo ugomba imbo uje kuntu leta ugomba no kumaka amafaranga unozi wabona tunabaye n'abagabo n'abagore kandi mu rugo najya muri ubundi ubwiye n'iki ko niba turi muri relation umuntu wese muri relation bisobanuye ko ari we uzashyira mu maboko ariko ni inzira hari film nyine ari abantu baba ari film biraho ngaho nyine gutyo gusa niwo kandi ikindi umuhungu burya ariko fling mwabyumvishije avuze fling go fling ariko ntabwo kababwira iyo umuhungu mutipe tureke no kuvuga ibyo nibyo ubundi mukobwa ntabwo aba agomba gusaba amafaranga iyo umukobwa ukundi ufiteho gahunda uribwiriza tugana gasubwo urabona ko gaje noneho ngiye kwibaza ikindi kigira kiti mu gihe ibyo bitabonetse iyo ntabwo ari relation iryoshwa nuko umuhungu agomba gutanga amafaranga umukobwa aramutse se watanze amafaranga mwe mwatangiye kujya mu ntabwo kuryoshwa ni itegeko ni itegeko yuko uvuze ko ari itegeko ntabwo byaba ari itegeko ni itegeko ariko ahubwo njye ndi kwibaza relation yaba nziza mu gihe nyine ari ngombwa ko buri muhungu wese agomba kuzajya atanga amafaranga ubundi gereka babyeyi ngende umva ari itegeko kubera yuko nta muntu wifuza relationship itaryoshye kuryoha barera ubwo ushyigikiye ko ari amafaranga ariko ikintu cyose kuri iyi si kiryoshye n'amafaranga nese reka mubwire reba nka ba papa na ba mama hano basohotse suhazi ni utuntu two mu ishyamba ku cyumweru mu gashyamba ku cyumweru bakaganira n'akabiswi ntabwo relation nuko mfite témoignage y'indanje ivuga ngo ari umuntu nzi wakoye 15,000 byagutse mu bantu ba kera ariko kumvisha ko amafaranga yabonekaga mu gukwa yego mwana rero amafaranga mu 15 ikinyagura yewe ndayihatse kera muri 70 ndaguraga 75 ndayihatse ngira ngo atugereye ubu se iguranga gereka babazi ngiye kubabaza ibintu bibiri mu mbwire gukundana mwembi hagati yanyu mukundana sibyo n'amafaranga ni iki kintu kiza mbere mu rukundo haza urukundo amafaranga ariko uretse gato
bivuze ngo rero Amafaranga urukundo rubahari sorry urukundo ruhari nawe wakoze sise umwana w'umuntu wakoze kandi munsi y'izuba yeah. birashoboka amafaranga oya amafaranga abaye adahari urukundo rwabaho ariko ni rwaryoha niyo mpamvu rero ari itegeko yuko ururyoshye uzana amafaranga reka mubaze amafaranga abaye ahari urukundo rudahari urwo rukundo rwaryoha ntabwo rwaryoha amafaranga hari urukundo rudahari ruraryoha kuko amafaranga aragukunda ubundi muri relationship habagomba kubamo ibintu artistic sibyo habagomba kubamo respect royal no kuba urukundo kugira urukundo hakagomba kuzamo na financial sibyo urumva abari inyuma niyo bwiyongera urumva noneho mu bintu muri ibyo bintu byose dore ko ari bintu urukundo burya nicyo kintu gishobora kuba cyamanutse ku rwego rwo hasi umuntu akabyihanganira ariko tuvuge wanshitingi sibyo nkagufata kuko ubabara ni ikintu cyangora sibyo usiye ko abagore ntabwo bafite ukuntu nyine ntazi ukuntu tumeze ni pokoro ko mu mutwe ntabwo turababarira cyane pokoro ariko mu rukundo burya kuko mushaka gukunda na girlfriend ko ngiye ko sinongera kuvugisha ariko atekereza ko arakubaha sibyo aguhereza nyine afite akandi kantu kumariye ibyo ngibyo bishobora gutuma uvuga ati okay let me try again urukundo icyo gihe rwamanutse ariko bya bindi bitatu iyo bikiringaniye nta kibazo bivuze ngo umukene uguca inyuma yahuze gusa hano hepfo mu gishanga umukene we yaguca inyuma ugatuza jyana none ntabwo ngera ikibazo cy'ubukene wamubabarira oya imbabazi waba mu ijambo rimwe tubabarira abakene we nibaguca inyuma yahuze mu bishanga umukene wapfa kubabarira ko agubuze n'ijya kumarira ariko se umukene agize kuba yamukuraje urariza nasa umuzenga yo kumisa nta n'umwenda ugira anagucira ubukene ni ibujyana mu nshingano umuntu agomba kuzuza sibyo uretse mubwire umuntu utubwira bigiye kuri mariage umuntu w'umugabo n'umugore babana ku providing ibiryo uri kubyumva ni inshingano zose ariko bizi neza ko ariko ari umuntu ashobora kuvuga ati yenda guha ibiryo ndagira uti ariko nubwo atakuvuga ibindi atakwambika neza urugero atakugurira iyo modoka se ukabona ko ni ubushobozi ibyo biryo byaguzwe n'iki we yabaretse kubwire ngo yamwifata ubukene mu bugire kuko uraza umuntu ngo ibiki n'ibicyaho ntekereza ko ubwo bari bwa bukene bwatumye inshingano zipfa amafaranga yo kwifashisha abakenewe ibyo ndi kukubwira umugabo waguhaye byose waguhaye ibyo kurya biri basically sibyo umugabo agombwa nk'umugabo nyine akabikora n'urukundo rurimo ibyo numva ari byo bya mbere kuruta uko wavuga ngo urukundo cyane rurapushingwa n'amafaranga ibaze none ibyo byose birimo harimo n'amafaranga byibaze oya amafaranga ni byiza ariko mwivuga ngo umugabo niwe ugomba kuyatanga wenyine icyo twavugaga reka bagure ikintu witwa twivuga ko is it comparison ni ngombwa ko umuntu aguhereza amafaranga ko muri relationship nje nkanjye ntabwo ari ngombwa ariko nanone urumva ceceka ugomba kumenya ko urumva ugomba gusuporta umuntu wawe njyewe mfite amafaranga sibyo uri boyfriend wanjye nkabona ufite ikibazo ushobora kuvuga ati rero aya mafaranga nari mfite yafate sibyo kubera ko nzi ko nanjye next time ningira ikibazo nzakuzaho ariko mbwira ukuntu uzakundana n'umuntu nta kindi kintu umuhamagarira uswara abakobwa babayeho ba boyfriend babo nta kintu abahamagara sheri uri ndi mu rugo uri kora iki se ntacyo ufata akamoto urumva agafata akamoto akajya akishyura moto amara kwishyura moto bakinjira mu cyumba agahita amutegera indi mutari bibiri ntarata ashaka kwinjira mu cyumba kandi nyine none se mubayeho ibyo ndi kukubwira none se reka mubwire kucyera abandi bakobwa nabo ashobora guhamagara umuhungu kuko mukundana gusa akakubwira ati akaguhamagara ubwo ati nkeneye telefone relationship barakubanyemo ATM machine nibyo ndi kukubwira nyine niyo mpamvu ndi kukubwira ngo ari abantu muri iki gihe babona urukundo ko ari igishoro tu niba turi kumwe amafaranga ya nta kindi kintu agomba gukora kuko turi kumwe nge nawe nyitaho
nse neza kuko turi kumwe ko ni nk'itegeko ibyo ntabwo ubyumva ko ari itegeko ntabwo gambira ukuntu oya uretse gato sibyo ufite girlfriend wawe urumva wenda ashobora kuba afite agashyira nta n'akazi afite akagira ikibazo akakikubwira kandi ntugikemure kandi ari boyfriend none se waba umaze iki oya none se ubaye utabishobora nasigira ngo uswara abakobwa nyuma ngo nimundana none ngo nzahita mpindura telefone wabimenye imagine erega ejo bundi hari akavidewo nabonye umukobwa wagiye kwishyura avuye guhaha ibintu byinshi umuntu agahita amubaza ngo ufite boyfriend reka nze ngo mbicekinge agahita ahamagara uwo muhungu ahita amubwira ati nyine nkeneye amafaranga ya naya umuhungu yamara kuyoza agahita avuga ngo ndamufite akajyana kuko amuhaye ya mafaranga ubwo ndamufite ubwo iyo mubwira nawe mfite igaraje ibaze genda urumva se njyewe icyo navuga aho ngaha birakwiye koko umva icyo navuga ariko ntabwo ngiye kakubwira ngiye ubwo nyine umuntu kugusiporta ni ngombwa mu mukundana ariko nanone ntabwo uzafite umuntu wa ATM machine yawe dahira kubyaye se David tukiri aho ngaho utuntu tubiri nshaka kukubaza akambere ni ngombwa wowe uri umukobwa waha umuhungu mukundana amafaranga icyo ni cyambere uranaduha fact hanyuma aka kabiri duhe nk'utuntu dutatu tw'udutips mu rukundo turyoshye urukundo cyane dushatse twahita tunabifungura abantu dukundana tutugerageze turebe ngo ni wagwanye ariko amafaranga naza muri kandi n'ibikunda ubu bivuze ngo twebwe nta mafaranga turagira nta muntu twemereye impamvu ntabwo bisaba impamvu ushobora no kumva nishimye nyabanye menshi ariko ayani kuri radiyo nshaka mungire inama oye rero kereka amabwire yewe reka mwereke ibyo nshaka njyewe mfite amafaranga sibyo mwajyana none se ntabwo ukamwakira ntabwo ushobora kubwira umuhungu ngo usohoke kandi ukishyura sizasigara sitone de bicycle Debora ajya abikora nibyo njyewe nyabikora pe njyewe nshobora kuzamukurira amahoro ya Robert aho tugiye kurya nkagenda kandi nkishyura Debora niyo mujyanye mu mugera kuguriza yego Robert ntabwo ari kubeshya na Robert ndi kubijyana ntajye fasha tuve hano rero tuvanze n'ubundi nta bana badukeneye dutemo twa dutips twitangire okay njyewe nshobora kubikora dutemo urumva tips nanjye okay kuri njyewe ntabwo nabimenya tips wowe uboye ibintu wumva urukundo oya wivuga ngo urukundo nubwo utabirimo nyine wowe n'utwe tuntu nyine nawe ikintu cya mbere ni communication nicyo kintu cya mbere nyine ubundi communication inyuma ya kamera okay ni inzira za communication icya kabiri sibyo ni kutaba overthinker nyine imba umuntu tuvuge uhamagaye nka Fabrice akanga kwitaba uhita utegereza ko ibyo uzabikata uzakatanya Fabrice se uhamagaye tuvuge nka Eri uko mpamagara muri uri sheri yakubwira ati wenda ngiye hana sibyo noneho gatanya kugira ngo ngo yagiye kunca inyuma noneho imirambo muri rogi noneho ukorera ibintu kwibereye mu mutwe ntunaze gutekereza ko se yashaka kuba yagize n'ikibazo icya gatatu sibyo icya gatatu ni ukubwizanya ukuri ntubeshye sorry mukomeze icya gatatu nyine ni icyo cyo kuba kubwiza umuntu kuko mbwatoke naha ubundi kamubwira ariko abantu bajya bavuga ngo buretse gato kubwira nk'umupatana wawe ngo ngiye ahangaha cyangwa kukubwira ngo kubimubwira nyine akavuga ngo ni nko gukontorora umuntu cyangwa kugira gutoya kubivuga ni nko kumuha icyubahiro uri kumuhereza kumubwira ati okay ngiye ahangaha ndagaruka iki gihe cyangwa niba dufitanye gahunda yaba iri gupfe itari bukunde ukamubwira ni communication oya urumva communication ukumva overthinking lakakabiri n'ukuri urumva communication irahura n'ukuri ariko ukuri niba nyine muri communication tugirana ukuri kugaragaremo niba nakugengiye aha nawe nyine ntabwo umbwira ngo tugiye mu ngiye muri ari nawe duhurire kuri sada makuru ugasanga ariko hari abaturage ntacyo bivuze nimba moto yari igejejeho gakora mu byaro ngo ntambike oya ugeza uti
oya nibyo uri kubona ko nta mafaranga ajemo Guys, reka maze Uyu aba ubwire niwe dukeneye ntabwo ari kubera tubwiraga ko muri iyo kujya mu rukundo nta mafaranga ariko reka ngise Dibura iyo unagama akantu ngo mukore cyane mushaka amafaranga ariko munakore okay ikindi kintu njye nabwira abasore muri make sibyo ndakwinyiza ukabyana n'umukobwa ukawurinda nudura umukobwa inda ntuzamushaka ko akamutera inda ariko nibyo byangiza venire y'abantu ikindi nabwira abasore sibyo dukundane nukundana n'umukobwa sibyo ukabona umukobwa kwaka ibintu udashoboye uzamubwira ati njye ibintu ntabwo mbishoboye ureke kujya uvuga nta n'ikintu utari bugire ikintu gikoraho uwo bamwita Debbie urumva ujye ubimubwira ubwato ko njyewe ibintu biri kusaba ntabwo nabishobora niba ushaka ko dukundana tugomba kubana gutyo kuko burya uri umugabo ntabwo uricishwa umuntu ntabwo amafaranga udashoboye kuyamuhereza none ndavuga ngo ngura mukobwa ngo umukozi w'ibyinyo uhita ukumubwira aho ngaho bwato bamubwira abakozi k'ibyinyo njyewe ibintu ntabwo nabishobora bibe birarangiye muri kuyumva njye ndumva byaba ari ibyo ngibyo gusa Debbie arakoze cyane nizeye ko hari ibintu byinshi mukuyemo hanyuma niba hari ibyo mwumva namwe ibitekerezo byanyu bishyire muri komedi hanyuma utaha amafaranga akeneye murambabaje reka amafaranga akeneye amafaranga arakenewe ariko si ngombwa amafaranga ni ryari ataba ngombwa si ngombwa mu rwego ni ngombwa wowe ukabyara murabeho ciao bye Ngamba.